Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Hope Komugasho, niga Senior 6 PCB, nkaba niga mu kigo cya Kagarama Secondary School giherereye mu karere ka Kicukiro. Hanyuma nanjye ndi umwe mu barimo gukora icya leta. Hanyuma ikintu inama nagira bagenzi banjye turimo gukorana icya leta no gukomeza kwitegura neza ibi bizami, kuko nubwo dusa n'abagiye kubisoza ntabwo birarangira neza. Ikindi nababwira no gukomeza kwirinda gukopera, kuko gukopera bishobora gutuma ugira n'ibindi bibazo bishobora gutuma urata. Hanyuma inama nagira barumuna banjye bakiri mu mashuri mu wa gatanu, mu wa kane ndetse n'ayandi no gukomeza kwitegura neza, nabo bakazagera ku kigero nk'icyo tugezeho cyo gukora icya leta. Hanyuma ku bizamini NESA idutegurira bisoza igihembwe cyangwa se iyo twita mock, biradufasha cyane kuko bidufasha kumenya uko icya leta kiba kibajije, ndetse binadufasha kumenya uko gisubizwa. Naho dukeneye ubufasha tukegera abarimu bacu bakabidukosorera tukamenya uko bigenda. Murakoze cyane. Murakoze. Nitwa Ishimwe Claudine Pacifique, nkaba ntuye mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bugarama. Nkaba nanjye uyu munsi nakoze nk'umukandida wigenga. Nkaba nishimiye cyane amahirwe leta yaduhaye yo kongera gukora. Nkaba narakoze umwaka wa 2019 nibwo nari narakoze, ariko kubwo impamvu zitandukanye ngira ikibazo, mbona amanota atanshimishije. Nkaba nshima leta y'u Rwanda yaduhaye andi mahirwe yo kongera gukora. Nkaba nakoze muri MCE. Mfite icyizere ko uyu mwaka nzabona amanota nifuzaga. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Maniragwa Jean Damascene, nkaba ndi umukandida wigenga ukorera mu karere ka Rusizi ku kigo cya Groupe Scolaire ya Gihundwe. Nkaba nakoze ndi umukandida wigenga mu ishami rya RFK. Nkabashimira leta y'u Rwanda yaduhaye amahirwe. Amazina yanjye ni Ashimwe Handi Jovanis, nkaba niga mu mwaka wa 6 indimi n'uburezi mu kigo cya TC Nyamata. Mu by'ukuri turi mu kizamini cya leta. Iki kizamini twahoze dufite ubwoba twibaza uburyo bizagenda, ariko dukurikije uburyo ki abarimu bacu badufashije ndetse n'uburyo twiteguye, ntabwo dufite ubwoba kubera ko dufite ubumenyi cyangwa se uburyo twiteguyemo icyo kizamini cya leta. Tukaba twagiye no mu kizamini tukabona biri gukoreka cyangwa se biri gukunda kubera ko twagize imyiteguro ihagije. Turashimira rero abarezi bacu badufashije, mu by'ukuri babanye natwe baradufasha, tubasha gukora imyitozo myinshi, ndetse ntibagiwe no gushimira ababyeyi bacu bakomeza kubana natwe tukabasha gukora neza kandi dufite icyizere. Amazina yanjye Banyitangabo James, kandi umunyeshuri wiga muri S3. Twaritoje, baradutoje, ndetse n'ibyo NESA yaduhaye bisa nkaho ntacyo batari badufashije. Baduhaye moke zirangiza end term 3 nkaho ari umwaka wose. Aka kanya rero tukaba twaje kubikoresha, byadufashije cyane. Okay, murakoze. Nitwa Kiza Ibimana Vincent, nkaba nari ndi umunyeshuri wa GS Maranyundo. Ubu size ngizi ndi gukora ikizamini gisoza amashuri y'umwaka wa 3. Abana bazamutse nyuma yacu nabo bagiye gukora bazakora undi mwaka. Nagiye inama yo gukomeza bagashyamo imbaraga. Usanga rimwe na rimwe hari n'abiga bataha bahura n'imirimo bageze mu rugo, bagafasha n'ababyeyi kuko nabyo biba bikenewe. Niyo mpamvu umwana agomba gufata umwanya n'umubyeyi nawe akamumenya, akibuka ko umwana afite amasaha yo kwiga, akamumwitaho, akamuha ibikenewe byose byamufasha kugira. Kandi buri muntu wese, haba umunyeshuri ari ku ishuri, akubaha umurezi, ko abarezi nibo ba mbere baba badufasha mu gihe turi ku ishuri. Amazina yitwa Byiringiro Jules, nanjye ndi umunyeshuri wiga mu ishuri nderabarezi rya Nyamata. Ibyinshi n'ubundi tuba dusanzwe tubizi, twaragiye tunabibazwa duhura na by'ahantu henshi. Ibyo ngibyo bikaduha amahirwe yo kubasha kuba twabitsinda. Rero by'umwihariko ndanashimira na NESA nayo yashyizeho ibizami bya mock exam, kuko bidufasha cyane kuba twajya mu kizami tudafite ubwoba. Amazina yanjye nitwa Ndungutse Nisinyizwe Brigitte, nkaba niga muri IASRI Isero PE, nkaba ndi umukandida yanjye uri gukora ikizamini cya leta. Muri make twahoze twitegereje cyangwa twiteguye nyine kuzakora ibizamini bya leta, ariko ubu twabigezemo, twabonye yuko ari ibizamini nk'ibindi, twagiyemo tubona birakoreka.
kugira ngo tubikore neza twafashijwe n'abarezi bacu bakazaza baduha imyitozo myinshi kugira ngo tubone aho imbaraga zacu ziri n'aho tubura nyine ubumenyi cyangwa imbaraga nkeya zacu ziri. Nitwa Nziza Beni, ndi umunyeshuri wa Kagarama Secondary School. Ibizamini bya leta twabyiteguye neza, dukora ama exercise, twegera abarimu bakadufasha ndetse tunasobanurirana. N'amamoke nayo yagenze neza kuko adufasha kumenya uburyo bategura ikizamini cya leta akadutegura. Murakoze. Murakoze, amazina yanjye nitwa Elina Kabatesi. Ikizamini cya leta nakiteguye ngendeye ku bizamini nakoze. Ibizamini byashoje iki gihembwe ndetse n'amamoke yamfashije kwitegura iki kizamini. Inama nagira abana bagikora ikizamini cya leta ni ukwirinda ibintu byo gukopera, ibintu byo kugira ubwoba cyangwa se yandi manyanga yatuma bafatwa nkaho nyine benda gukopera cyangwa se kugira ikindi kintu cy'amanyanga bakora. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Patrick Irakoze, umunyeshuri usoje impagarariye abandi muri groupe scolaire ya Gihundwe. Nkuko mubibona rero dusoje ikizamini, tumaze gukora ikizamini cya nyuma cya biology. Cyari ikizamini kimeze neza, giteguye neza ugereranyije n'ama examen twagiye dukora mu mock no mu ma examen yasoje igihembwe. Nitwa Niyomugisha Defao, nkaba niga mu kigo cya groupe scolaire Gihundwe B, aho niga imibare, ubukungu n'ubumenyi bw'isi. Ikizamini kuri ngewe nagikoze neza, cyagenze neza. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Igiraneza Kubana, nkaba niga mu rwunge rw'amashuri rwa Gihundwe B. Ku muntu wakoze moke neza byamufashije gutsinda n'iki kizami, kuko umuntu wakoze moke neza nta bintu byahindutse cyane. Systeme nese yatubajijemo nizo bakomeje batubazamo. Niga Senior 6 MCA, imibare, economy ndetse na computer. Niga College George Fox Kagarama. Inama rero nagira abagenzi banjye ndetse n'abari inyuma yacu no kwitegura neza examen, tukubahiriza amabwiriza agenga ikizamini, kwirinda gukopera ndetse n'ibindi. Nitwa Ujeneza Olive, ndi umuyobozi wa groupe scolaire Shagasha mu karere ka Rusizi, umurenge wa Gihundwe. Ahangaha ndi muri groupe scolaire Gihundwe, aho nyoboye ibizamini bya leta bisoza umwaka wa 2025-2026. Duhari turi timu iri mu byiciro bigeze muri 4. Hari abayobozi, timu igizwe n'abayobozi, hari timu igizwe n'abapolisi badufasha gucunga umutekano, hari timu y'abarimu ndetse na timu y'aba cleaners n'abatekera abana. Hari n'abanyeshuri, of course, hari abanyeshuri baturutse mu bigo bitandukanye. Hari abanyeshuri bo muri kino kigo cya groupe scolaire Gihundwe, hari abo muri Gihundwe B ndetse n'abakandida libre. Kuri 14 dukorana inama n'abarimu kugira ngo twumvikane uburyo ibizamini tuzabikora kandi bikagenda neza. N'abanyeshuri nabo twabakoresheje inama tubibutsa amategeko n'amabwiriza bagomba kwitwararika muri kino gihe cy'ibizamini. Rero nkuko gahunda ya leta yari iteguye kandi neza, ibizamini birakorwa. Ku munsi haba hari ibizamini 2, hari n'igihe haba hari ikizamini kimwe bitewe na combination ibi hari. Mu gitondo tugera ahangaha saa 9:30, tukaganiza abana kuri rasamburoma, tukabashimira ikizamini cyatambutse uko cyagenze, hanyuma tukanabibutsa amategeko n'amabwiriza, kubera ko abana buriya iyo bari mu gihe cy'ibizamini ni igihe kiba kibakomereye, biba bisaba yuko tubaba hafi cyane. Rero iyo tumaze kuganira ku buryo ikizamini cyatambutse cyagenze nicyo tugiye gukora uko turi bukitwaremo, turasenga, twamara gusenga saa 2 ziba zigeze, tugasona bakinjira mu marumuzi bari bukoreremo. Ntago rero binjira uko babonye. Iyo bageze imbere ya classe turabasaka. Hari igihe umwana kubera ko aba ari kuri pressure ashobora kwibagirwa nk'ikintu mu mufuka, cyangwa se akibagirwa, dufite abakandida libre, akibagirwa akajyana telefone. Ubwo rero iyo bageze hariya batonda umurongo imbere y'ama classes, hanyuma tukabasaka tukareba ko nta kintu baba bibagiwe mu mifuka yabo. Ibwo iyo birangiye duhita tubahereza ibizamini bitewe na timetable tuba dufite uwo munsi.
abasiriveya baba bahari, haba hari umusiriveya uri mu cyumba mo imbere, hakaba n'uwundi usapotinga kureba niba abana banditse neza. Murakoze, amazina yanjye nitwa Niyonzima Jean Claude, mu bizamini bya leta ndi umwimvigileta, ni gukorera ku kigo cya GS Gihundwe B. Mu nshingano dufite harimo gufasha abanyeshuri bari gukora ibizamini bya leta ko bari kubikora neza. Inshingano zacu harimo kubahereza amafishi yabo yanditseho index number, kubahereza amakayi y'ibizamini, kugenzura ko banditse index number zabo neza ku makayi y'ibizamini, ndetse no kubafunikira amakayi yabo y'ibizamini banditseho index number ndetse n'amazina yabo, tunagenzura ko nta wanditse amazina yiwe nabi cyangwa kode yiwe nabi. Ikindi kiyongeraho, ndetse mu cyumba abanyeshuri bari gukoreramo ibizamini bya leta, nk'umwimvigileta dufite inshingano zo kugenzura neza ko nta mwana winjiranye igipapuro cyaba cyanditseho amagambo ariyo yose yerekeranye n'ikizamini bagiye gukora, cyangwa n'ikindi gipapuro cyose cyaba cyasigaye mu ishuri. Turabanza rero tukagenzura ko intebe zose zitenze neza, ko index number z'abana zigiye zanditse ku mapipitire yabo bari bwicareho. Ikindi tukareba mu mifuka yabo ndetse no mu myambaro bambaye, tukagenzura ko nta gipapuro babinjiranye cyangwa amakayi. Izo nshingano rero nk'umwimvigileta aba afite mu cyumba cy'ibizamini bya leta, iyo umwimvigileta azikoze neza bituma umwana akora ikizamini cyiwe nta bwoba afite, akagikora atuje, kandi bikarinda ko hashobora kubaho ikosa ryo gukopera mu ibyo bizamini bya leta. Mu gihe umwimvigileta yakoze inshingano ziwe neza, bituma uwo mwana uri gukora ibizamini abikora atuje, kandi bikaba bidufasha kubona umusaruro mu gihe amanota asohotse nta kosa ryabayeho ryo gukopera. Icyo iyi experience izamfasha mu kazi nsanzwe nkora, icya mbere ni ukumenya neza ko kuba mpagarariye inshingano runaka nkwiye kuzishyira mu bikorwa neza. Murakoze, nitwa Usengimana Gerard, ndi umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Rusizi. Muri rusange rero ni ibizamini cyane cyane ku cyiciro cy'amashuri yisumbuye, nkuko mubizi ko aricyo twatangiye ku cyiciro cy'amashuri abanza, ariko reka ngaruke cyane ku cyiciro cy'ibizamini turimo turakora by'amashuri yisumbuye. Barimo barakorera ku mashuri atandukanye yatoranijwe agera kuri 42. Ayo masentazi yose yahawe abayobozi bashinzwe kuyakurikirana umunsi ku munsi, abayobozi b'amashuri batandukanye, kandi twanagerageje kureba ubunyangamugayo kugira ngo mu by'ukuri bazahagararire neza ibizamini. Abayobozi kandi bahawe n'abarimu batandukanye nabo bavuye ku mashuri atandukanye, hagamijwe kugira ngo n'ubundi bazacunge umutekano neza, bakomeze gufasha abana no kubegera, ariko tubaha n'inzego z'umutekano ku bufatanye na polisi y'igihugu. Ibizamini bicungiye umutekano neza, haba guhera hano ku rwego rw'akarere kugeza no ku mashuri hirya no hino aho abanyeshuri barimo barakorera. Kuva rero ku itariki 12 z'ukwa karindwi uyu mwaka wa 2026 twakira ibizamini hano ku cyumba cy'akarere aho twabyakiriye hano muri groupe scolaire Gihundwe. Ibizamini byakiriwe neza, bicungirwa umutekano. Kuri 13 rero nibwo twakoze inama n'abayobozi, inama yari yobowe na nyakubahwa Vice Mayor ushinzwe imibereho myiza mu karere kacu ka Rusizi, ndetse n'izindi nzego z'umutekano, harimo umuyobozi wa polisi mu karere n'abandi. Ariko mu by'ukuri icyo dushima no bufatanye, haba polisi y'igihugu, haba inzego ubuyobozi bwite bw'akarere ndetse n'ubuyobozi bwa NESA. Twese twakoze uko dushoboye, turaganira ku mabwiriza atandukanye kugira ngo imigendekere myiza y'ibizamini irusheho kugerwaho. Ubu rero kuri 13 z'ukwa karindwi nibwo twohereje ibizamini ku mashuri yose atandukanye aho bizakorerwa. Tukaba twizera ko mu by'ukuri kugeza ubu ibizamini birimo birakorwa neza, abana barimo barakora, kandi kuri 24 n'ubundi bizamini tuzabyakira hano. Ibizamini bizaza tubyakire n'ubundi bikomeje gucungirwa umutekano na polisi y'igihugu. Ni igikorwa rero mu by'ukuri dushima ubuyobozi bw'igihugu cyacu uruhare rukomeye bagira kugira ngo umwana w'umunyarwanda akomeze kugira uburezi kubona uburezi bufite ireme, ariko noneho ananyuzwa nyine mu masuzuma bumenyi atandukanye kugira ngo tunarebe ko bya bindi koko bamwigisha mu ishuri arushaho kubishyira mu bikorwa.